ari za rekomandasiyo bari bahaye leta y'u Rwanda muri 2015 kureba noneho amarekomandasiyo bayihaye yemeye aho agezwe ashyirwa mu bikorwa niyo twari turi twakozeho turagira ibyo twabonye byagezweho n'ibindi yenda hakiri ingorane nibyo twashaka kugira ngo twunguraneho ibitekerezo noneho tuzakore raporo ya nyuma ibyo ibitekerezo by'abandi nabyo bimaze kujyamo byagezweho ni ibihe bitaragerwaho ni ibihe wenda urabona ibintu hari twabiciyemo ibice bitatu ni rekomandasiyo 50 izo rekomandasiyo hari uburenganzira ku byerekeranye n'ubutabera ibyerekeye ubwisanzure mu itangazamakuru namwe murimo namwe hari byakozwe bihari byiza hari n'ibirebana n'imitu ari amategeko arebana n'iby'imitungo ne nandi mategeko areba ari ya groupe spécifique ama na traduisa mu kiburiyara nabyo urumva hari byagiye bikorwa byinshi ariko ugasanga nyine hari ibindi bitaragerwaho hagomba gushyirwa kongera ingufu kugira ngo nabyo bitere imbere bitaragerwaho urumva nk'ibyo nk'ubu amategeko ariho ni meza ariko yenda tuvuye nk'ubu mu by'ubutabera ari amafaranga yakwa ya baro yagiyeho 500,000 ntabwo buri wese yayabona kandi byabaye itegeko urumva icyo kintu cyaracyarimo ikibazo ibindi kugira ngo iyi sisiteme ya bakoreramo uri mu cyaro kugira ngo uzayishobore nabyo ugomba amafaranga babaka nabyo ntabwo yabishobora urumva ko hakirimo utubazo uri kudukeya ariko tugomba kureba uko babigeraho izo za maje yenda naho bari mu byaro hari ubwo bufasha baba babahaye leta yabashyizeho ubu babaye n'abakozi ba leta nabyo urumva ko ni ibyiza byagezweho ubwo ariko ikibazo aho kiri nanone ni ukumenya uwo maje ifasha ninde kuko haracyari cya kintu cyo gushyira abantu mu byiciro by'ubudehe ibyo harimo ikibazo nanone oya ministre turakorana kuko hari nibyo baduha twarahuye nabo mbere yo gukora iyi raporo ariko hajize igihe ariko niyo igihe biterwa n'icyo ari cyo niba twarahuye uyu mwaka ushize tukaba tunone turi muri kwa kabiri ntabwo ari igihe kinini ariko natwe raporo ntabwo iri yari finale iyo finale tuzayibaha nituyirangiza namwe muzagiraho wagisi ntabwo ari ukuvuga ntabwo raporo ari ukuvuga ngo turakora raporo yemewe na minijisite cyangwa yagize twe dukora raporo y'ibyo twabonye twakoze ibihumbi 500 byo kubivuga ni igihembo cya avoka iyo umuntu agiye mu rubanza ariko ibyo 500,000 rero ukurikije uko babashyize muri za kategori hari ibibazo kategori ya mbere ya kabiri nibo bafashwa n'amaje ariko ushobora gusanga umuntu ari muri kategori ya gatatu bya bindi tujya tubibona ugasanga yenda ngo kuko afite inzu abamwe adafite nawe wahinga ntabwo yabona 500,000 byo guha avoka afite ikibazo nibyo tuba tuvuga nta ikibazo ntikiri mu buryo bw'ubucamanza kiri kugira ngo uwo muntu nawe abone ubutabera kuko natabona ibyo 500,000 ntabwo azajya kurega cyangwa nta n'undi ashobora kurengana kandi yagombaga wenda kubona ubutabera kugira kwishakira budget kuko kuba zidafite budget yihariye
kubangamira kwigenga k'ubutabera cy'ikinyarwanda kwigenga nta icyo sinzi icyo ndakigusubije budget minijite bafite twavuze ko hatewe intambwe igaragara abacamanza barahuguwe bafite ubushobozi bagiye bugeze hose za infrastructure zirahari icyo ibyo bintu birahari sinzi yende ubwo mushobora ko cyagarukaho cyajyanye n'imibano n'umubano kunoza umubano mu karere ntabwo mutubwire nka observation yanyu ko mubibona noneho na recommendation kuri leta kugira ngo iriya recommendation izabe umubano nta muntu utakwifuza kubana n'umuturanyi we neza icyo ni ikintu twifuza twese ariko nk'uko mubizi ubu ngubu mu Rwanda n'u Bugande no mu Burundi ntabwo tubanye neza ibyo rero nkatwe muri societe civile dukora na RDG ni ikibazo tubona ko ari ikibazo niba hari abanyarwanda bagenda mu Bugande bakamererwa nabi bagibundi bakamererwa nabi ariko icyo ntabwo ari ikibazo kizakemurwa na RDG ubuyobozi ibyo ni ikibazo politike bazumvikana ibyo bibazo bikemuke mu bantu wongere utera imbere ntabwo ari minijiste yagikora ni ugusaba ko muri kategorizasiyo byawe niho bashyira abantu mu budehe hajyamo kuko umuntu ajye muri kategori akwiye biye kumuzamura ngo ajye muri kategori ya gatatu kandi atabishoboye akubise kugira ngo umenye ko niba hari umushyizwe mu cyiciro runaka atagikwiriye mukora kimwe bwe kubimenya mute muri make ubwo abari ko abaturage bajya bivugira nabo ubusanga bakubwira ati giye bankize mu cyiciro cya gatatu singira naho kurara singira naho kuba ibyo bakavuga ko ari abayobozi b'inzego zibanze ibyo rero kwa kundi nibashyira mu byiciro iriya nama abaturage akaba kuko uko bashyize mu byiciro akaba ariho bajya ntihagire baba inzego zibanze zijya kubihindura icyo kibazo cyahita gikemuka iyo umuturage atabonye ibyo bihumbi 500 rwahe avuka ubundi maj harya ntiyarishinzwe kureba ukuntu yamushakira umuburanira cyangwa nicyo nyine nikibereyeho bigenda biteze iyo bamubonye ayo mafaranga bigenda bite ntese ari muri kategori ya kangahe ntabwo yabakorana na maj maj ikora n'abantu batishoboye cyakabiri ko byari bari avuka muze kumubaza arazifite ka zimwe yazo nakoreye uhohoterwa nteka ko RDG ikorera mu bihugu wenda byo muri East Africa bitandukanye iyo umuntu akoreye uhohoterwa aya mategeko cyangwa se ubuvugizi bwo gushaka gukora cyangwa se kugura amategeko no gutuma umuturage amenya uburenganzira afite bigira uruhare muri bino bihugu byose nkeka ko wabonye ko hari abarundi n'aba muri RDC ariko kuri icyo kintu cyaje nda hano mu Rwanda ndumva nta kibazo gihari hari amategeko arahari meza rwose hano abantu bahana yihanukiriye nta kubabarira ibyo rero ni byiza ahubwo yenda twabaza ahandi biri muri ibihugu duturanye ko bimwe baza bakareba hano ko twabigezeho nabicyo bareba kugira ngo bajye iwabo nabo bicike yenda muri RDC ho hari ya mitwe ikitwaje intwaro bimwe hari ibibazo nyine iyo hari intambara bimwe amategeko ntiwavuga ko agenda neza ariko muri rusange hano mu Rwanda byo twebwe nta kibazo dufite kuri icyo kibazo hari abo mu cyiciro cya gatatu usanga badafite ubushobozi bwo kuba bakwiburanira ku bihumbi 500 batabibona hagati aho ngaho kibazo mwebwe mwaba mwarakibonye cyangwa mubona ko ari ikibazo ya nitwa Ndenge nka William nkora muri Minisiteri y'Ubutabera ndi senior state attorney ushinzwe uburenganzira bwa muntu ikijyanye no kunganira abantu mu nkiko badafite ubushobozi ndatekereza ko kiri mu kintu ari Minisiteri y'Ubutabera ari n'igihugu mu rusange cyashyizwemo imbaraga mu rwego rwo kuvuga ngo ntihakagire umunyarwanda n'umwe ubasha gukenera ubutabera ntabugereho kubera impamvu gusa z'ubushobozi
wakomoje rero kukijyanye n'icyiciro cya gatatu bivuga ngo ubundi hari uburyo bikorwa nuko kugira ngo ubone serivisi zishingiye kuri icyo cyiciro inzego zibishinzwe ubundi zirabigaragaza haba hari inzego zibanze zishinzwe gutanga ibyo byangombwa cyangwa se so kubitanga kuko ubuzwi n'ubundi buri muri cyakiciro so nuko ngo haramutse hariho abari mu cyiciro bakabaye babona ubutabera kuko badafite ububasha bwo kwishyura ya mafaranga bavuze y'umwavoka ariko bakaba batabibona ikibazo twakagombye kukirebera handi kuvuga ngo nukubera iki serivisi ishobora kutagenda neza ku buryo umuntu icyangombwa yakagombye kubona akwiriye yemerwa n'amategeko kubera icyiciro arimo atakibona ariko nakubwira yuko abakozi ba ministeri y'ubutabera bashinzwe gukurikiranizwa manza ndetse n'izindi nzego z'ubutabera zikora intervention muri ibyo bikorwa ushyizemo na n'urugaga rw'abavoka nta gushobora kuzana icyangombwa kigaragaza ko ufite ubushobozi bukeya ngo bagusubize inyuma so imbaraga rero zikwiye gushyirwa hehe zikwiye gushyirwa gukomeza gukora ubukangurambaga kuvuga ngo niba uri umuyobozi ku rwego rwose umuturage akaba kugannye agushakaho icyangombwa kiza kumufasha kugera kuri serivisi ucyu ubyumve ubuhereza agaciro umuhereza cyangombwa kugira ngo hato ataza kuza gusigara inyuma atabonye serivisi yarakwiriye agenewe n'amategeko bitari ibyo ngibyo uburimo gukosa so natekereza ariko ari icyo ngicyo nabivugaho muri raporo ibyo mwabonye mu nibura bavuga ko leta itagezeho namwe mwemeranye nabone ibikino mbanze mvuga yuko iyi ni inama twatumiwemo raporo ntabwo twayimenyeshwa kandi mu mikoranire myiza tugira na ministeri y'ubutabera cyane cyane abashinzwe gukurikirana ibya raporo za leta ku burenganzira bwa muntu tugirana n'inzego zitari za leta imiryango itari ya leta itegamiye kuri leta cyangwa itari leta non government organizations nuko twiyemeje hamwe cyane cyane ngaruke kuri UPR tukibona imyanzuro muri 2015 twiyemereje hamwe turavuga ngo mureke ino iki gikorwa ino process izaba ari process iri open kuko ngo abafatanye ibikorwa bose bayumvemo iba ari inclusive so ni nayo mpamvu ngira ngo na none muryango tumye EDGR no munsi bavuze ngo mu gihe turimo gutegura iki gikorwa reka duhamagara inzego za leta duhamagara ministeri y'ubutabera izibane natwe nkuko natwe dutumira dutegura tugatumira imiryango yose nabo barimo so ndagira ngo mvuge ngo hari ibyo bagiye bagaragaza kubijyanye nk'ibyo ariko mwarimo komojeho access to justice nibindi mwabavuze ku gutwara inda kwabana babangavu bavuze kukijyanye n'ireme ry'uburezi ni ibintu byo kuri byinshi bagiye bagarukaho n'ubundi bisanzwe navuga ngo biri muri domaine public amakuru asanzwe agarukaho cyane ariko nkuko nabivuze ntago report twayibona ino report twayibona by the presence ba presence ino powerpoint mwabonye ngufiya niyo mpamvu twavuze ngo tuzagene igihe cyiza cyagutse duhure nabo tuganire batugaragaze aho babona imbogamizi hose hanyuma niba hariho ubundi busobanuro burambuye dushobora kugenda tubahereza kuri buri kimwe cyose bagaragaje tububahe hanyuma nibo bazemeza uke bazakoresha aya makuru soba twabahaye ariko nka ministeri y'ubutabera ndumva dusanga twakirira imiryango itandukanye ikora kuri raporo z'uburenganzira bwa muntu rero nabo ndubo bahawe kasi navuga ngo turemenyezanye ni ireme ry'uburezi nk'uko mwabivugaga bisanzwe bihari barabivuga kenshi kandi n'imyanzuro irafatwa buri munsi yo gutuma habamwa impinduka haba impinduka nziza so rero ndumva ari uko nk'uko nabivugaho hari icyagarutsweho cy'imibanire y'ibihugu kunoza imibanire muri karere ese hari icyo mwaba murimo mukora mu rwego kugira ngo za UPR recommendations zigerweho zigerweho neza hari icyo mwaba mu rwego rw'Uganda hari akizisiyo z'uko n'abanyarwanda
babana n'abagande bafatirwa mu Rwanda nka ministeri y'ubutabera hari uburyo mukorana n'izindi nzego kugira ngo murebe uko abo bantu baba abanyarwanda abanyamahanga bahabwa ubutabera noneho ibyo birego by'ibindi bihugu bikomeza kugaragaza murakoze icyo ngicyo reka nkivugeho muri ubu buryo icyambere nuko ino raporo turimo kuvugaho ya UPR ifite imyanzuro 50 igihugu cyafashe muri 2015 byemeye murabizi neza yuko uwo mwanzuro ujyanye n'imibanire y'ibihugu hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu byo mwavuga ntabwo umwanzuro urimo aho ngaho nta mwanzuro urimo umeze utyo ndavugana na media nk'abantu babikurikirana ku munsi ku munsi so bivuga ngo sinavuga ngo ubu tugiye gukurikirana uwo mwanzuro nk'aho ari umwanzuro uri muri UPR ariko ntibivuze yuko ibikorwa bikorwa kandi ndumva biri kuri domain publique nk'uko nabivuze na makuru hari inzego zacu z'igihugu inkuru zivugaho buri munsi ndumva ku makuru ajyanye n'icyo ngicyo mwabifataho gutyo kubijyanye na UPR mvuga ngo nta mwanzuro kuri UPR uvuga gutyo binasobanura yuko nta n'ikintu cy'umwe hariko tugomba kubigarukaho cyane muri UPR ya murakoze Ntabwo dufite report. Iyi report mukuru